Bayobozi mwese muri hano, bavandimwe mwarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, mbere yo kurangiza iri jambo ndagira ngo nshimangire ko kwibuka ari umwanya wo kurushaho kwimakaza ubumwe bwacu bw'Abanyarwanda, ndetse no gukumira no kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside, ihakana ndetse n'ipfobya ryayo mu buryo bwose. By'umwihariko mboneyeho umwanya wo gusaba urubyiruko, kuko aribo mbaraga z'igihugu, kurushaho kugira uruhare mu guhangana n'ingengabitekerezo ya jenoside n'abayikwirakwiza bifashishije uburyo butandukanye, cyane cyane imbuga nkoranyambaga. Urubyiruko rwacu turabashishikariza kurushaho kumenya neza amateka y'igihugu cyacu kugira ngo mushobore guhangana n'abayagoreka. Ababyeyi natwe dufite inshingano ikomeye yo guhora dutoza abana bacu indangagaciro na kirazira z'umuco nyarwanda no kwimakaza ubumwe n'ubudaheranwa mu miryango yacu kugira ngo dukomeze twiyubakire igihugu cyiza. Ababyeyi mvuga ni twe, abayobozi n'abandi bose turi hano, ni twebwe izo nshingano tuzifite. Bamwe muri twe twari bakuru kandi twabonye ko Jenoside yakorewe Abatutsi yashyizwe mu bikorwa mu gihugu cyacu. Dufite inshingano zo kubwira abana bacu ukuri, tubarinda kunyura mu byo twaciyemo kandi tubatoza kwimakaza ubumwe n'urukundo mu Banyarwanda bose. Mu gipimo cy'ubushakashatsi ku bumwe bw'Abanyarwanda, ngira ngo meya mu ijambo rye yabikomojeho gakeya, ariko mu gipimo cy'ubushakashatsi ku bumwe bw'Abanyarwanda cyatangajwe na Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu umwaka ushize wa 2025, akarere ka Ngororero kaje ku mwanya utari mwiza, kaje ku mwanya wa 25. Biragaragaza ko hakenewe kwisuzuma, mukareba impamvu zibitera, mukareba impamvu muza ku mwanya wa 25. Izo mpamvu mukaziheraho mufata ingamba zo gukemura ibibazo bikibangamiye ubumwe n'ubudaheranwa muri aka karere kanyu ka Ngororero. Twizeye ko meya n'abandi bayobozi muteraniye hano icyo kintu muzagikoraho, mugashyiramo imbaraga zikwiye. Ubwo rero ndangije nongera kwihanganisha abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi muri 94 bose, mbizeza ko Guverinoma y'u Rwanda izakomeza kubaba hafi no kubashyigikira nk'uko isanzwe ibikora. Dukomeze kwibuka turushaho kwiyubaka no guharanira kwiteza imbere. Murakoze, ndabashimiye.